Isezerano rya kera, igitabo cya gatatu cyanditswe na Mose cyiswa Abalewi. Igice cyawo ni icya 14, umurongo wawo ni uwa 36. Haragira hati, uwo mutambyi ategeke ko bayikuramo ibintu byose atarayinjiramo gusuzuma uwo muze, kugira ngo ibyo muri iyo nzu byose bidahumanywa, maze uwo mutambyi yinjire muri iyo nzu ayisuzume.